bakunzi bacu tugiye kubereka uburyo abadamu bakoresha ubwiherero bugezweho nibyo nibikoresho byabugenewe bifashisha bamaze gukora isuku. Tugiye kwigira hamwe rero uburyo umudamu ashobora gukoresha toilette yujuje ibisabwa mu gihe ayifite mu rugo. Yanabashishikariza gutunga toilette nziza za gisirimu zujuje ibisabwa byose kugira ngo dukomeze kugira ubuzima buzima. Winjira muri toilette ugapfundura kuko toilette ubusanzwe ipfundikiye ugapfashinga kugira ngo niba hari undi muntu waguyemo ukuremo uwo mwuka. Warangiza ukicara kuri toilette ugakora ibikuzanye. Iyo uri muri cya gihe cyawe cy'imihango ndabivuga mu Kinyarwanda cyeruye kuko twese turabizi abadamu bafite icyo bita vini ubusanzwe wegerezaho ikiganza ikipfundura ariko ndabona iyi isa nk'ifite ikibazo urapfundura ukajugunyamo ako twita padi. Twifuje kubivuga mu Kinyarwanda cyiza kugira ngo abantu mwese n'abatumva indimi z'amahanga mubyumve. Hano tugira aho dushyira utwuma twabugenewe tushyiraho ibyo bita toilette paper cyangwa papier hygienique ngize muri kuzibona. Ubwo iyo uvuye mu bwiherero ujya guhaguruka kuri toilette mbere na mbere urafurashinga warangiza ugafata za papier hygienique hano ugafata n'isabune cyangwa mint papas ugakaraba ukaza hano kuri robine ugakaraba. Dusubiye inyuma gato hari ingo zifite abantu babana n'ubumuga. Umuntu ubana n'ubumuga rero aha twateganyije icyuma gishobora kumufasha uzamura rimwe ukamanura warangiza ugashikamize nk'ukora hano ukicara ukitunganya neza. Warangiza kwitunganya ugafata toilette paper hano ukihanagura cyangwa waba atari ukoresha mu buryo twita kwitawaza ugafata robine hano yabugenewe ukitawaza n'akaboko k'ibumoso. Ibyo byose birangiye urongera ugafurashe gatoilette yawe. Ibyo birangije rero uzamura cya cyuma mu buryo bw'isuku inoze hanyuma ugahindukirira hano ugafata bimwe twita meat papers cyangwa isabune ugakaraba. Iyo urangije gukaraba neza wegera hano ugafata sanitayiza kugira ngo wice na mikorobe ukongera ukinyuzaho ubwo ugasohoka mu bwiherero bwawe umeze fresh. Iyo wumva atari ibyo gusa urakomeza aha tugira icyo twita tisho cyangwa impapuro zo kwihanagura ukihanagura intoki kugira ngo utaza gusubira mu bantu utose. Iyo bino utabikunze hano hari icyuma cyagenewe kumutsa kuri iyi minsi. Tugira rero icyo bita miriwari. Miriwari rero ni indorerwamo hari igihe uba n'ubundi winjiye mu bwiherero utameze neza cyangwa se uko gukomeza unyuranyuramo ukaraba ugira gute ukabona ntimeze neza. Hano uraza ukireba ukitunganya umusatsi icyo ni cyo miriwari ivuze ukareba niba nta bibyo bigusigaye mu kanwa hanyuma ugasohoka mu bwiherero umeze neza ibintu byawe byose biri sitandadi. Murakoze.